ubundi burya no mu muhanda iyo ugeze ku cyapa cya 60 haza ikindi kigikoraho cya 40 iyo kitagikuyeho kiba ari cya kindi ugenderaho niho rero bigenda bikazurungutana niba kafu yavuze ngo nyabakiriye 40 turi mu bihe bya covid niyo iyo covid yaba yarangiye batakuyeho bavuga ngo twagarutse kuri 30 icyo gihe muragendera kuri 40 niba FIFA ivuze ngo tugiye kubyoroshya ugusimbuza bazagira bari abakinnyi batanu batabikuyeho ngo twagarutse ahandi byaguma kuri ba batanu urumva iyo ni ya Febrese ya Ferwafa yayo ibi rero ni biriho bituma batumvikana na bamwe mu banyamuryango kuko urumva hari ababa bifuza ko baba 33 hakaba n'ababa bifuza ko baguma kuri abo 30 ukabura gica rero ubundi se ngiye ko aricyo ntikubwira mbwira na nsinzi tuvuge Rayon Sports yirukanye ise itandukanye n'aba bakinnyi wenda tuvuge igatandukana n'andi na Traore se tuvuge Traore niyo yaba akamara reka mvuga aba nta kigenda igatandukana na Traore igatandukana n'undi wa nta kigenda n'ingera igatandukana na muvandimwe bakajya muri mukura ni urugero ntabwo bajya muri sisiteme ya mukura ngo bishoboke barabyemerewe niho bicuramiye nanjye nsuwe namubwiraga arimo abinsobanurira nkavuga ni iki kintu ntabwo twacyumvikanaho wowe urimo urabyemera ko sisiteme ibemera bakajya muri mukura kandi bakagaragaza ko bavuye muri reyo kuki bakomeza kubarwa ko bari muri reyo ubundi ni ibintu byoroshye ni ibintu biba byoroshye ariko se ibise by'umubare byose ibintu byoroshye ariko babisohoye n'ubundi babona nyine byatangiye gusakuza Ferwafa n'ubundi yasohoye ibaruwa yandikira ama ekipe kubera ko byatangiye gusakuza ngo turabibutsa ko urutonde ari abakinnyi 30 turabibutsa ubwo rero reka turebe iyo byerekeza ariko ni 30 ubu byarangiye byagorana ko barenga 30 biragoye ndakubwira ngo mbere byateje saga hari umuyobozi wari ubizize kandi ari itegeko ryari ririho yewe niyo covid bavuga yari iriho ubu ngubu niho wavuga ngo ntibimuteze saga kubera kaga ntutubwiye ikipe itarabishakaga nta muntu udahita yumva Rwamagana City nta muntu udahita yumva nuko uba ushaka kunzimuza ariko nibareke ufite 30 abamuvuyeho bo yirukanye bagiye ahandi yemerwe kubasimbuza ntekereza ko cyane n'icyo ngicyo rwose ni gute uvuga ngo ikipe yatize umuntu muri Bugesera muri Rwamagana hanyuma umubare wayo kandi yagiye muri Bugesera kuri ya lisiti ubwo ibyo bintu byumvikana umubare wajya kumubarira iyo kipe yavuyemo tuvuga APR ifasha abakinnyi 5 itije muri Marine urabyemeye ko urabyemeye yashyize muri sisi ya Marine ngo binjiye muri Marine ariko niwe rero ukomeza kubabarira APR isubizamo abandi 5 bava aho ngaho abo bavuye ibyo bintu urumva sawa bisobanu kandi ubwo bajya mu nteko bagataha ejo bakongera bakajya mu nteko bagataha ejo bakongera bakijujuta bisigaje imyanya ibiri kandi ubwo kandi muri hano hari rero na kimwe ntiyumvikanye no mu Rusiya ntiyigende ariko baragaragara mu Rusiya ashaka yanakwaka ITC akajya mu yindi kipe rwose ariko azakomeza no kubarwa muri kiyo guteze na mutabaze yagiye biragaragara ko yagiye yabatse ITC ariko muracyavuga ngo reka kiyo bifite abakinnyi 20 nango hari 29 ngo harimo n'umuntu hanyuma niko nyine iyo bagiye mu nteko bavugaga bavuze se bati bati ariko ya myenda y'amasite murayibuka bati ibintu bishoboka ati ni gute amakipe y'igihugu yacu amasezerano yasinye amasezerano rwose ntabwo bizi amafaranga yawe ahubwo aho nawe utanga amafaranga niwe utari kurekaramo ni ikikwereka ko ababwira ati abayobozi b'amakrebe mwe namwe muba musinziriye mugeze muri ya nama y'inteko rusange ntabwo muba mujyanye inyungu z'amakrebe muhagarariye muba mujyanye inyungu
z'ababatumye cyangwa se z'ibyo mutekereza aba bakakwadukira bakaguhundagaza bakakuvundereza hiritutse ngiye ibyo reka tubirekaho ngo tubirekere aho ngaho dutegereze icyo bizajyana ni burundu rero ahubwo igisiga ni ukumwishyura igihe ari uko bari kwiye bari gushaka bari guhihibikana bashaka ko uyu mwaka wa 2022 udashira badashyizeho umutoza ubwo ni ukuvuga ngo ku wa mbere umutoza w'Espoir azabazwe kuko imyitozo bazayisubukura ku wa kabiri tariki eshatu kandi barifuza ko basubukura bafite umutoza mushya hari umutoza rero wenda kuzitwa n'inzara mu ikipe aherereye hari umutoza noneze ndabeshya ariko si n'ubwa mbere bamuvuze etienne ndayiragije muri Espoir kore muhe murangwa ahubwo se harya ntiyabatoje oya ntabwo yabatoje kuko yatangiriye muri Kiyovu Kiyovu avuyemo aya ntabwo yatangiriye muri Kiyovu keretse niba ari mu Rwanda basa se bwa mbere yabatoje mu Rwanda toza Kiyovu nyamara etienne ndayiragije kandi checking neza mu banyuze muri Espoir oya ni Jimmy na imitirani Jimmy ndayizeye wa undi wagiye ku mukino hanyuma gikombe cy'amahoro ni Jimmy ndayizeye hanyuma rero ndavuze ngo yitwe n'inzara koko bafatiye newe avuye muri Tanzania iya mbere yatoje ni Kiyovu koko none se ku munsi waje sibwo twavuga ko amaze amezi atatu badahembwa none se ubwo umuntu amaze amezi atatu adahembwa inzara arebye nabi ntiyamutsinda mu nzu kandi ubonye ofure ntabwo jijinganye none se umuntu muri faza rero mu mikino 15 yamara amezi atatu ataguhembye ukumva ko retura azaguhemba biba bigoye Espoir rero nko nubwo bafite umusaruro mubi ariko bo ngo ibyo guhemba nta kibazo babifiteho icyo ni cyo ngo bari kumuhamagarisha aba bate se ngaho niba wanze gomeza inzara gutuntumurira aho ngaho muri Bugesera kandi twebwe hano rusize amafaranga tuyafite ibyo birakureba ndayiragije nawe ngo atekereza akavuga ati se ndava aha ngaha Bugesera kuko njye gutoza Rusizi muri iyo kipe iri kumwe ari burya muntu abatoza nabo barareba akavuga ati yego koko inzara iranyishe gusa nanone hazamo n'ako kantu ko kuvuga ngo none se ninza ntayahembwa amezi atatu simba nyahembwa nacyo ni ariko se wabuyahembwa ibyo ngayo amakipe yacu si yuko ukuntu yambura rero neza ukajya kureka izo manza rero nazo neza bati mwe muretse mbere Bugesera ko ari kimbwira ariko urumva Espoir ni umwe mu makipe ari buze gusubukura imyitozo umuntu yigeze kuntega umutego yaranyambuye agangira ubuhamya bwinshi ngo ningire gute ngo nisubire kumukorera naragiye naratangiye gushaka kwiyangaja ahandi ati ndahita nyagukabukira yari amezi niba aratatu ati ndahita nyagukabukirira icyarimwe nawe ndavuga ni rero banzu yankabukire nanjye mbone guhita akazi ngatangire atoya ati nawe banzu ugatangire ndahita nyagukabukira igitaraganya mera aho hagati namwe se ubu ngiye ndiye ku Etienne nawe ashobora gutegereza guhembwa akazi kakaba kagiye ubwo ati rero wahise ni iki sha nahisemo kujya gukomeza hahandi urayamurekera ndayamurekera niyo nama se agire urupfu n'ubundi oya wowe uwo wanjye yari igisambo rukuku n'ubu hari abakimwishyuza bazanapfa babirinda bamwishyuza urumva yajyane ujyane n'ibyabo byose nzashakira ahandi reka ngomeze nishakira ahandi Etienne rero nawe aya atatu yari ashobora kuyategereza ahubwo akavamo atandatu yaravuze no muri Espoir gusa nyine niba ari ikiganiro Masudi kuko Masudi nawe yaravugwaga Masudi munyamabanga ko abihakana cyane yivuye inyuma uwo biri kwitsitsa nubwo ngo bari kuganira n'abantu ubona birashoboka ko bashobora gutekereza n'uwo Masudi ariko uwo basa n'aho bifuza bo ku giti cyabo ni uwo ngo ndayiragiye Etienne ariko nyine ayo mananiza akomeje kuza akavuga ati reka nere gusiga atatu yanjye bahitamo nyine undi udafite ako kazi birumvikana urumva usibye kuvuga ngo agiye hakurya hari Rusizi azajya asohoka cyane kuko buriya rwose ntakubeshya ikipe ya Espoir irakorwa ariko ikintu kiri kurasoma transport buri kipe ijyayo ariko ijyayo rimwe muri sezo Espoir rero yo igomba gusohoka inshuro 15 muri sezo
Icyo nibaza ko batoza abandi b'abanyamahanga babiteguye kujya guhahira iyo za Rusizi nayo hose mu gihugu kuki aba batoza bacu b'abanyarwanda ndamubaza se munyamubaza ariko abanyarwanda urumva nka ETN wakoreye muri Tanzania baho batubwiye ko ushobora kugenda iminsi itatu ugiye gukina match muri BC urumva ko kujya guhahira Rusizi byamugora none se kuki aba batoza bacu bo Espoir bakoraho cyangwa se n'izindi zibakoraho zo mu ntara bakanga se hajya tubigeze kuganira umubwire ati nibwira ni gute Eric yakwanga akazi ko muri Espoir ako yajya kuki bashaka gukora i Kigali niho imiryango yabo ibiri ni naho imiryango yabo iri se naho Ferwafi ibiruhuko yo bagiye mu ntara Ferwafi bibagiwe nase Efure ibiruhuko ya muri shampiyona yacu byakubuza kuzaza gusura umugore uvuye Rusizi rero hano ubunenganenzerega n'abakinnyi bacu bagira nyine baze abo batoza bameze gutyo se umukinnyi we yamushyiramo iki mu mutwe ntacyo kuva muri Bugesera ukajya muri Espoir nta kinyuranye uvuga ibyo ngibyo byo kuvuga ngo avuye i Kigali ariko ubundi nta kinyuranye Kigali z'udahahira oya bakomeye Bugesera aho nari mvuze cyane cyane kuri abo batuye Kigali baba bo mu Rwanda b'abanyarwanda aba cyane cyane badafite akazi reka dufite abatoza benshi bashomereye benshi basa sabone muri mu rugo niba ariko baba barayakoreye cyicu we ngo ntibamutekerezaho na gake nyamara yagenda akasova ikipe y'iwabo menya nta muhanuzi wo mu rugo iwabo insinzi mbere ntibamwemera wasanga aruta reka aratumye babaziranye abantu bacu mu makipe wowe ntabwo ushaka gake cyane cyane ababaziranye aratumye babaziranye ubwo rero ngo ibyo muri Espoir tuzaba tumenye mu mpera z'iki cyumweru barayimeza se ndahira GTN cyangwa se barakomeza bashakire n'u Burundi kwabo ni ikipe ikunda gutozwa cyane n'abatoza bavuye i Burundi niba ari uko binegeranye simbizi babyuka baha akazi Rukundo Jean de Dieu akajya avuga ati njyewe barananda nawe kokoreka nawe koko yarakoze nawe koko hari n'undi bari bagahaye aravuga ngo ashakira iri ku butegetsi mu Burundi ryamushije ajya muri Tanzania bahita bamuhuha ngibyo rero ibiri muri Espoir ubwo siyo kipe zizabitangiye mbere kwa kabiri kuko indi tugiye kwinjiramo nayo iratangira tariki enye yitwa AS Kigali AS Kigali mbere yuko tuyinjiramo mbanze mubwire ibikoresho bya elegitoronike bigezweho bikorwa n'uruganda Grad rwabikwegereje rero hano mu mujyi hateganye na parikingi ya Simba urahasanga za flat screen nziza cyane ku mashusho ziranga urahasanga za air condition urahasanga za frigo zigezweho kubeshyuza ubundi ubwo kubeshyuza ubugaragaje ko uwo muntu yabeshye hazamo kubeshya ariko byose ni ariko oya ariko umenya ariko ushobora kubeshya umuntu yavuze ukuri cyangwa se ushobora kubeshya umuntu ejo se agakora icyo wari wamubeshye uyu munsi akaba yagikora ejo se simbizi aya Kigali yo ntinyomoza hano mu kanya turaza kujya ku ikipe inyomoza cyane yivuye inyuma aya Kigali yo iravuga ko bari kwibeshyera ngo irashaka cyane witwa Ismail Moro iravuga iti rwose ngeze ngo yabeshyuje nyine ni kubeshyuza iravuga iti rwose Jazaye Mvuze ajya kureba match ya Etincelles na Rayon Sports yari yagiye gufana Etincelles yari yagiye gufana Rayon yari yagiye kuzinganyisha yari yagiye kureba Ismail Moro bikojeje yo babaca amafaranga baramushatse rwose arabananira se abaca amafaranga menshi bagera aho nabo bajya kubitekerezaho baravuga bati ubundi muri iyi faze ni kwa kundi amakipe aba yinwiyiriza akabanza kwikoza hirya no hino mwese ubwo uribuka usibye ko ndashabara byageze aho bikanga ariko no mu kugaruka bari batangiye kwikoza hirya baranase ngo shabarara ngo n'imyaka ye ngo buriya za rero zitangira kumutekereza birangira bamwongereye bongeye kumusinyisha Ismail Moro AS Kigali yabeshyuza yagira iki yaramushatse ariko bo ubundi ni naho yabinavuze neza ikava muri biriya bayiba abitabonye ikabareka ubu ni ibyitegereje AS Kigali ikwiriye kujya yigurira yabintu bayibwira ko ngo mani yakirengwe yaje muri Rayon Sports ngo yateze indege ngo
jet prive ngo nyamuneka nayo bagahita bakubaka bagahita bajya kureba aho yari bakajya bajya kuvura oya nibigire ku kibuga cyane cyane kuri bibuga byo mu Rwanda bahashakira bakina ariko guzi kubeshwa mu bakinyi 10 bose bakaba kuzamira utarabonye bose ari bakaba nta kigenda biba bibabaje cyane nta mukinyi wavuye hanze ari umukinyi wavuye hanze agira akamaro AS Kigali umuntu wagiriye abayigiriye akamaro nabo bantu n'abasanzwe nabo bamugeni nabo banibizira nabo basanzwe hano mu Rwanda nabo basanzwe none kuki batavuga bati tubivuyemo rwose turabibonye ko abantu batubeshya mwaka umwe baratubeshye reka natwe duhaguruke dufite amaso yacu turareba nibiba ngombwa twifashishe n'abatoza bo mu Rwanda tujye tureba abakinnyi bakina mu makipe hano mu Rwanda kandi beza tubagure kandi nubundi usanga amafaranga watanze kuri abo ngabo muri ba Bubakari Sari n'abandi wayatanga nabo bo mu Rwanda bari gukina hano mu Rwanda uka reka hari ikipe ora yabikoza yo moro ya babaca nka miliyoni 18 akaba batari gose ubundi 18 umuntu kinye faza ari gusa ari gutanga 10 kuri mane ya kero katanga kandi yaragiye atanga 20 kuwa tigeze abona baratangira imyitozo kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa gatatu ubundi tarikenya ahubwo bo barasubuka imyitozo tarikenya ariko ni byiza gusubukura tarikenye aya makipe nyaboneke dore izi ngizi zikomeza kwinwigiriza izi za Kiyovu na za Rayon Sports ziba zihugira mu Madrid ariko amakipe menshi nabonye gahunda ya yari tarikenye kubishyira mu bikorwa ni kimwe ni ukubivuga ni kimwe no kubishyira mu bikorwa ni ikindi bashobora gupanga gutangira tarikenye bakajya baza mu itariki 10 abandi 15 abandi 17 shampiyona iri busubukurwe tariki zingahe veni ubwo ni AS Kigali iyoboye urutonde izaza itangirira kuri Marine i Kigali na AS Kigali yagaragaje igahita yongera ikajya kwa Rwamagana returu yo rwose usibye nko kuri jurune ya gatatu bazakina na polisi ikunze kubagora ariko ubundi nka jurune bigira iburyo ufite Marine i Kigali ufite Rwamagana y'indombe twemeranye ko AS Kigali cyo umupira ni mu bikokura ka kuringa ubonye ngo ugure nk'abakinnyi uje usanga no ugura abakinnyi 12 uje usanga noneho faze rirangiye uje usanga hose haradigadiga kandi witwa ko wabuze abakinnyi usanga muri defense haradigadiga buryo AS Kigali bikeneye mu defense kandi ya none se erega ejo hundi kugira ngo batsindirwe Nyagatare no kubura ari byari urumva AS Kigali ikeneye umuntu andaga yaguze Saturo igura na Sari na Bubakar Sari noneho nujya mu kibuga hagati naho rimwe na rimwe nubwo hafite abakinnyi ariko ubone haradigadiga kandi waraguze abakinnyi 10 wari usanga ngo nabandi nuhuje imbere noneho waguze gusa kuri Ismaila Morubwo bongeye kugaruka baramushatse nibize kugutangaza rero bamwegukanye ariko uremera kubaga burya iyo ama equipe yashakaga umuntu ari menshi yimwivuyemo n'amafaranga ari gihagabanuka hari umuntu ushobora kuyibuza kumugura rero ashingiye kuri icyo ngicyo ngewe kumugura yamutse umuguze n'ibishaka igikombe yamugura nubwo yatakaje byinshi nubwo ari gihe ujya ku isoko ugahaha ibintu byinshi bya nta kigenda bikazageraho byose bipfa ubusa bikazaba ngombwa ko wongera ukajya gutakaza andi mafaranga uguri byiza kuko naho utaheramo kuvuga ngo nayo naguze ngo nubwo byamfubanye ngo reka nihangane nzagura ubutaha reka tuze tujye ishyorongi aho banyomoza ndetse aho banyomoza mu kanya gatoya no muri Kiyovu Sport ndetse na Rayon Sport ariko mbanze mubwire ko hamwe na Fuadi ubu kuri cyane rwose mu biganiro ngo byo kuzana umutoza Flora Ibenge akaba yatoza ikipe agasimbura Adil Erad Mohamed ubuyobozi bwa APR rero bugisoma cyangwa se muri APR bagisoma iyo nkuru nabo bihutiye kwifashisha urubuga rwabo website y'ikipe ya APR bahise bayifata iyo yo ku gihe bahita bakubitamo ngo fake news rwose baragira bati ubuyobozi bw'ikipe ya APR bwanyu moje ibyo mutoza Flora Ibenge ibivugwa ko yari mu biganiro n'umutoza Flora Ibenge ngo aze kuyitoza kuko ibyo bitigeze bibaho bikaba ari ibihimbano bigera ku bitangazamakuru tukaba kandi tutaranamenya impamvu bizi iteka biciye ahantu hamwe ku
yedotcom. Aperonse ni ikipe yuba itangazamakuru kandi ikishimira umusanzu waryo mu iterambere ry'umupira w'amaguru. Ibi byanatumye yuba ku buryo bw'imikorere idaheza uwo ari we wese ku makuru ayerekeyeho. Mudukora bashyiramo ngo ndetse igihe.com nta minsi irenze ine chairman avuganye nabo. Nta gitangazamakuru twatoza uburyo bw'imikorere, ariko ni ngombwa ko amakuru avugwa muri APRFC kandi afitiye abanyarwanda kamaro abaraturutse afitiye abanyarwanda kamaro aba ari aturutse ku muvugizi wayo cyangwa mu buyobozi bwayo. Tuboneyeho gusaba abakunzi ba APRFC n'abanyarwanda muri rusange kudaha agaciro ibihuha byose biza bivugwamo ikipe yabo, ubwo bashaka kuvuga kwandika wenda bivugwa mu ikipe yabo, bagakomeza kwizera inzego zishinzwe kubagezaho amakuru nyayo. Akadomo ndawe posti nzera uwihanganye hari ni akawunti. Ibyo rero ibyo muri APRFC ku munsi wose nubwo banditse ko Friday ari mu biganiro n'ikipe ya APR, ubwo byirumvikana barabikurikirana, ariko se ku ikipe ya APRFC yarahagaritse umutoza cyangwa se yaratandukanye umutoza wayo mukuru. Mba njyewe nkibona inkuru nanjye ku gihe naribajije Friday wari uri muri za Berikane ahembwa 50 na muri za Vita ahembwa muri 3026 ari irari n'ubundi ni yo range araza muri APR ndabana, ariko hari igihe umutoza aba ashaka guhindura, usibye ko na APR yayamuha na byose ikibazo 50 se ayo 30 30 yayamuha ndi uhemba makuru, ariko wakubitira ku kiganiro umuyobozi wayo aherutse gutanga avuga ati abo batoza yego tuzaha akazi umutoza w'umwirabura wo ku rwego mpuzamahanga yewe n'abanyarwanda tubaha amahirwe atari ko aba bazungu twabonye amafaranga by'abaruko yatenyonye yena icyo nahise nsomamo cyane cyane duhereye kuri iryo jambo rya cyera, ariko naronese n'ubwa mbere APR yabinyomoje ibintu biri byo cyo mvuga cya kuri ijyanishe n'ibyo chairman yavuze. Nahise nsomamo ko uko byagenda kose APR irumva ko adiri byanze kundi igomba kuzamuha amafaranga ntabwo azagenda gutyo gusimbo kuboko, wenda abe ataraye adiri yifuza, ariko uko byagenda kose ntarengeje 500 adiri yabarege, ariko 200 zirashoboka igihe itanu zirashoboka niyo zaba ijana niyo zaba amezi abiri. Noneho bakavuga bati ibi bifaranga tujye dukomeza tubiroheka abantu babiri umwe babibone uko biboneye kandi birangire n'ubundi ayo matsinda ya champions irigi tutanayagiyemo. Bati natwe burya arega Efuremu nubwo tuvuga ngo ukingwa abantu ngo umuntu afite amafaranga nta wifuza kuyatakaza ejo ngo yatakaze n'ejo bundi n'ejo hawe n'ejo hawe. Ese ugutekereza ko nubwo wenda ubuyobozi bwa APR bwafata icyemezo cyo gutanga $20,000 ngaho by'amadolari, utekereza ko izo ngabo z'igihugu zo zitagera wenda ngo zivuge zita ariko ni menshi, ubwo ndavuga ubuyobozi bwabo muri rusange RDF ubone nayo itanga ayo mafaranga? Urabyibuka ko MINADEF kuko urabyibuka ko muri 2015 na iyi politiki y'abanyarwanda ijya kuza higeze kujyaho umuyobozi aracekinga areba ukuntu abitwaga ba Alex bari baje b'Abanyabrezil bayoragura $5,000 by'amadolari binzi n'abandi yagiye areba mu mishahara yabo aravuga ati ibindi bishoboka aterekaraka ibindi bishoboka ni gute twebwe tuba twarwanya urugamba rukaze mukinnyi akaza muri ingizi umukinnyi akaza nta n'icyo akoze nta n'icyo amaze nta n'ahantu atugeze iyo politiki irahinduka. Ibyo byose rero nubwo umuyobozi wenda ya baba barakoze iki bakashyiraho umutoza $20,000 by'amadolari Efuremu urya tujye tuvugisha ukuri ntabwo ariko bose baba babyemeranyaho kandi burya nabo barabizi ko iyo bicaye mu nama batabyumvikana batabyemeranyaho kandi hari igihe kigera niba ibyo bifaranga byaratanzwe umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu igashira ntabwo ariko byakomeza kumera ntabwo ariko bose bakomeza kubyemera no kubyakira no kubifata muri ubwo buryo ntavuga nuko byagenda kose. Njyewe ku giti cyanjye uko ntekereza iyi nkuru nanjye ntabwo nayemeye neza kuko ku giti cyanjye njyewe uko mbibona APR byanze kuzaza umutoza uri munsi uhembwa amafaranga ari munsi ya diri yahembwaga wenda mu buryo buri tampore bakamuha igihe gitoya bakongera bagatekereza bundi bushya icyo gukora muri APR, ariko kumbwira ngo barahita bazana umutoza uhembwa ibyo bihumbi
nibyo bagomba gutanga kuri adi ntekeze ko byagurana ku giti cyanjye ariko ariko nanone bakongera bakwibaza nanjye nkibaza batari ko muri iyi minsi basigaye banyomozanya n'iki gitangaza makuru nacyo ni iki banabyongeyemo banagacetsemo banakanubitsemo sinza kandi kwakagobe kubabwira ati ntituramenye impamvu ituma ayo makuru ahora aturuka ku gitangaza makuru cyane bagishyiramo rwose bati igihe bo ibyo byo ni ibyabo n'iki gitangaza makuru ni ibyabo ariko abona ayo kubyibaza cyo ndabyibaza ariko ngiye mbifite igisubizo ngaho basubiza rero impamvu bi impamvu mujye mwibuka ko abantu mwakoranye mwamaze gutandukana bazajya bacushumura ibintu byose muwe mwa nibyo mwabahishaga kuba bagipangu na bya bindi batavuga bagomba kwifura yo bakimara mukukwe bakavuga baka agura shaka kuvuga none se kuvuga ntare ntare ntiyasubiye ku bicho gitangaza makuru se kandi si nawe wa mbere nge nibuka ko abo bagiye bakorana bagatandukana akenshi byanze ku cyane cyane bari mu bitangaza makuru basohorora yo nibyo abantu batashobora kumenya nyine mu gihe bakorana ariko inkuru se iyi nkuru ntabwo ari inde iyi nkuru ntabwo ari ya ntare juri ariko bafite source nyinshi aho eh abafite source ni ya Musangwa Arthur wenda wasanga ari n'uwabitekereje Musangwa Arthur Musangwa Arthur ako na munsi ku gihe ko hari yanjye cyo ndeba no bakoranye ku gihe ko hari Tony Tony yarongeye ari Tony yasubiye ndabizi na Oze abandi abakora muri siporo bagenzi bacu na nkere yuri yafa ariko nyine ashobora no kuyifata akabivuga ati Musangwa ari kuzuye Musangwa ati kuko Musangwa kireze yakereka yavuganye na eBay il parle le français c'est bien ni bari ari tire ukaraye cyangwa ni bari yafa ahubwo ngiye nabanze nkiyibona naravuze se inkuru itutse kuri kuri bank my sister ni ngira rije muri APR mwakumvise akarango ko sporto asosiasiyo ariko kampani izi nkuru za ibenge zose niho ziva ndakunze ko baziranye kuko nanone wa mugani wabo batakose ko kuko hashize iminsi ine tuvuga ariko rero nanone dushobora kuvuga tukajya muri izo angle tuti Musangwa iyo nkuru yayikuye igi cyangwa se icyo gitangazamakuru ariko nanone avuye mwibuke ko atari ubwa mbere mwaba munyomoje ibintu kandi finally bikarangira bibaye byo ariko nabonye ibyo wanyu apere ishobora no kubinyomoza ivuga iti uyu muntu ariko dushyira muri tank adire je arabibona ko turi gushaka undi mutoza bikomeze ibanza no muri fiza bigeze bigereye nabonye banyomozanya cyane cyane muri iki gihe kuko ubundi banyomoza gari ko bakanyomoza biri kuvuga batabigize aho babitereka bakavuga bati ni binyoma nibagire bavuga bati ni binyoma byahaga none bari gukubita amahantu bamaze iminsi banyomozanya umwe avuga undi akamunyomoza umwe yandika undi akamunyomoza ni ibintu by'uruhererekane kandi bituruka aho hantu hagati y'aho ngaho reka tujye kwa Sentore numva bari kuririmba kwa banze mbabwire Saint Joseph Integrated Technical College ishuri ryigenga ryigisha imyuga kuva mu 1970 riri hari i Nyamirambo haruguru ya College Setana imbere y'urukiko rw'ubucuruzi iri shuri ry'abafurere ba Yosefiti rimaze kuba ubukombe mu gutanga ubumenyi ngiro mu bwubatsi bw'amazu imihanda n'amateme gupima ubutaka ndetse n'ikoranabuhanga ubu rero bari kwakira abanyeshuri barangije tronkome bashaka kwiga mu mashami ya baye ngombwa rero ko baza no kuganira ko ari perezida wari wabasezeye birangira bumvikanye ko ari bugaruke ndi bukoreshe imvugo ebyiri muri iyi nkuru yo muri Kiyovu Sport ya mbere mvuga nti urugiye kera ruhinyuza intwari iya kabiri nzo kuvuga nti umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka ndahera ku rugiye kera ruhinyuza intwari bamwe mu bakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport by'umwihariko abayobora baba bamani muri bondi ndetse yewe n'abari muri komite
bakomeje gutsimbarara bavuga ko Kiyovu Sports idakwiriye kujya muri company ndavuga Kiyovu Sports Association badakwiriye kubigira company nkuko Juvenal yabyifuzaga. Juvenal nawe akomeza gutsimbarara avuga ko byanze kunza agomba gukora nka company agenda bereka imishinga kwe bitekerezaga babona byanze kunze ntago binyuramo. Nyuma yaho rero bikomeje kwangira kunyuramo Juvenal yahise asezera ku mugaragaro asezera muri Kiyovu Sports Association ubwo byitwa no kwegura ndetse bakomeza no gutangariza bamwe nk'uko twakomeje kubigarukaho bamwe mu banyamakuru abagaragariza ko yigiriye n'ahandi agiye gushora imari ye ahandi. Kiyovu Sports rero babonye hari ayisize byonyine niba bararebye bagasanga mu mufuka nta kirimo niba bararebye bagasanga ibyakozwe byose n'ubundi Juvenal niwe biri mu ntoki ze bakabona ntaho bahera wambwa n'uko Frem yabivugaga ku munsi waje inama ziriwe zicicikana si ya komite gusa yabaye ndetse yewe n'iya bodi yarabaye bagira ibyo bemeranya by'uko Juvenal agomba gukomeza koko akayobora Kiyovu Sports mu buryo bwa company gusa bagoreka mutuntu kuko ngo bagomba kwicarana nawe bakagira mastate cyangwa se ibyandikwa bandikirana bigaragaza ko atazasebya cyangwa se ngo ikipe ya Kiyovu Sports ihangirikire. Abandi kimwe mu byo twagarukagaho ni kuvuga ngo Rayon Sports ngo Kiyovu Sports Company Kiyovu Sports Association icyo rero ni kimwe mu byo bize kuko ni kimwe mu byatumye Juvenal ubwe agenda kuko ntabwo bigeze babyumvikanaho. Aho rero icyo bakoze ni iki bumvikanye ko wowe Juvenal wari urimo usaba shares usaba imigabane ayo washoye muri Kiyovu Sports Association ngo ube ariyo uheraho ujya muri kampani. Bumvikanye rero ko ibyo bintu byibagirwa ibyo yashoye yarabishoye byararangiye byari bya Kiyovu bimwe bavugaga ejo ngo yari kubanza gakora manda ikarangira ariko ubu ngubu bagiye gutangirira kuri zero noneho banabisinye babishyire mu nyandiko ayo azajya ashora noneho azaba ariyo abarwa ariko ibyabaye byarabaye ubwo ku munsi w'ejo basohoye n'itangazo nubwo wenda ritabidetaya nk'uko turi kubivuga ubanze unarisome cyane cyane inama ya komite yari iyobowe na Vice Perezida General Civilian Dorimana Jean-François Regis ubwo n'abandi bari bayirimo ndetse banaganira na Perezida Juvenal ku hifashishijwe iryo koranabuhanga ngo baganira ku mwuka mubi wari uri mu banyamuryango b'ikipe ya Kiyovu Sports ushingiye ku kudahuza imyumvire ku bijyanye n'imiyoborere ya Kiyovu Sports Company ndetse na Kiyovu Sports Association. Ariko abantu bo ku gihe ngenda cyabaza bambwire nubwo twagiye abantu bo kugiye bambwire Musangwa Arthur ninde ubwo ni uwaho ubwo tuzi Israheli tuzi Yoze tuzi tuzi na Regulias tuzi Toni mumbwire munyibire rwose ndaza kugiraho mpera mbabwira kuri iyi nkuru ubwo turacyashaka itangaza urumva noneho bati twemeranyije ko nyine bemeranya ko Juvenal azagaruka nk'uko wari ubivuze hanyuma iyo kampani ikajyaho ariko bakagira ibyo bemeranya cyangwa se bandikirana hagamijwe ko Kiyovu Sports Association itavuga ngo itazazima cyangwa se ikomeza nayo gucungira hafi imikorere ya Juvenal kuko ngo kuri iyo kampani ngo bazashyiraho n'abashinzwe gucunga nyine iyo mikorere ya kampani mu nyungu za Kiyovu Sports Association. Tatubanze tunyure muri iri tangazo ubundi njye nabwo ndavuga ko bitaranasobanuka nabone ntibirasobanuka ubwo ni ukumenya niba Juvenal nawe aza kubyemera kandi ngo barabiganiriye byaba ari ibya mbere se baganiriye soma rero nabyo tubanze twumvise kuri uyu wa 2027 Ukuboza 2022 Kicukiro ku cyicaro cya Kiyovu Sports ni hehe ni ha kwa Juvenal hateraniye inama ya komite nyobozi iyobowe na Vice Perezida wa mbere Ndorimana Jean-François Regis igamije kwiga ku kibazo cy'umwuka utari mwiza uri mu banyamuryango ba Kiyovu Sports biturutse ku makuru avugwa ko Perezida Juvenal Mvukiyehe yeguye ku buyobozi bw'ikipe ya Kiyovu Sports. Abagize komite nyobozi ya Kiyovu Sports
basanze nta kibazo gikomeye kirimo cyatuma abanyamuryango bacika intege, kuko akabazo kabayeho ari ak'imyumvire itandukanye ku byerekeye ihuriro rya Kiyovu Sport Association na Kiyovu Sport Company, ariko iyi myumvire ikaba yaramaze kumbwa kimwe n'inzego zose bireba. Abagize komite nyobozi bemeje ko icyambere agomba kubahirizwa no gushyira mu bikorwa umwanzuro w'inteko rusange yo kwa 26 Nzeri 2021 wagennye ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kiyovu Sport bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sport Company. Icya kabiri, hagomba gushyirwaho inzego z'ubuyobozi za Kiyovu Sport Company zitandukanye n'inzego za Kiyovu Sport Association. Icya gatatu, Kiyovu Sport Company igomba gukora mu bwisanzure ariko igomba guha raporo komite ya Kiyovu Sport Association. Icya kane, inyandiko zinoza imikorere n'inzego za Kiyovu Sport Company stati zateguwe zizaganirwaho kandi zishyirwaho umukono n'abo bireba. Icya gatanu, abanyamuryango ba Kiyovu Sport Association n'abakunzi ba Kiyovu aho bari hose bagomba gutuza kandi bagashyira hamwe imbaraga zabo zose kugira ngo bahatanire igikombe cya shampiyona hamwe n'ibindi bikombe bizahatanirwa. Komite nyobozi yizeje abanyamuryango n'abakunzi ba Kiyovu Sport ko yiteguye kongera amaraso mashya mu ikipe, kandi ko mu gice cya kabiri cya shampiyona tuzaba dufite ikipe ikomeye cyane kurusha iyo dufite ubu. Komite nyobozi yifurije abanyarwanda bose muri rusange n'abayovu by'umwihariko gusoza neza umwaka wa 2022 no kuzagira imigisha myinshi irangwa no gutsinda imikino myinshi kandi no gutwara ibikombe bikomeye umwaka wa 2023 uzababere uw'uburumbuke n'iterambere. Umwanditsi w'inama Mugabe Fidèle, umuyobozi w'inama Ndorimana Jean François Régis. Ngiryo rero igitangazo byemeje ubwo niya bodi nyine yari yabaye bagira ibyo baganiraho, ariko byose n'ubundi bijyana kuri ibyo ngibyo. Niho natangije mvuga nti urugiye kera runyuze intwari abayovu cyangwa se bamwe mu bayovu batemeraga ko Juvenal ahabwa ijambo cyangwa se ubwisanzure bwimbitse akabari bugira ijambo kuri Kiyovu Sport ubwo bavuye kwizima, siko umuntu yabyita. Ariko ntabwo birasobanuka, rabone ko ari birasobanuka, nanjye ndacyabikubwira ko bitarasobanuka. Urumva Juvenal urumva azaha raporo umuyobozi wa Kiyovu Sport Association, urumva aho niho bikiryamiye, niho bitarasobanukirwa. Kandi ngo urumva company izaba ari nk'igikoresho cya Kiyovu Sport Association, nubundi imbogamizi noneho nibadahuza noneho rero Kiyovu yabyemeje bizaba bya bindi bya Rayon Sport ngo hari board ngo hari none ngo hari na F Gacinya yiyumva nka president ntabwo agomba guha raporo. Urumva uzabukurikiranira hafi Kiyovu Sport nk'ikipe kugira ngo tuzemera ko yaha Kiyovu Sport ni association itagikurikirana iby'imikorere n'imicungirishirize y'ikipe, biragoranye.